inshuti bakunzi ba Emi Pro Media, abakunzi ba Kiliziya Gatolika umubyeyi wacu nk'uko nkunda kubivuga, ari nayo operating system dukoreramo, aho muri hose, abari mu Rwanda muri diocese zitandukanye, amaparuwasi, amasantara n'imiryango remezo ndetse n'abadiaspora, mwese Kristo Yezu akuzwe. Nje kuba taramira, nje kubakorera ikiganiro uyu munsi ndi njyenyine, ariko tuje kuvuga kuri topic, ku ngingo ikomeye cyane kandi irenteresa abantu benshi bagiye bibaza ku itsinda ryitwa Catholic All Stars. Kubera iki biyise Catholic All Stars? Tibura ntago ari ukwiyemera, tinu gushaka kwishyira hejuru y'abandi, ati se ko tubona hari abarimo n'abatarimo, ati se ubundi iyo muvoma imariye iki Kiliziya, imariye iki ukwemera? Ati se ubwo si ibintu byo gushaka amafaranga mu bintu by'Imana, mu bintu by'indirimbo? Ndaje rero tubiganireho, ndizera ko kurangiza iki kiganiro igisubizo kibonetse. Nkuko muri kubibona, The Power of Music in Faith, Catholic All Stars. Mbere ndabanza mbabwire uko Catholic All Stars yavutse, ubundi tujye kwinjira mu kiganiro nyirizina. Muri Catholic All Stars nkuko mubyumva nyine ni abastari b'abakatolike, ariko mu by'ukuri katolike tuzi ko bivuga universel, All Star abastari bivuga inyenyeri. Ubundi bivuga mu by'ukuri ni nko kumurikira abandi, ni ukwifata nyine ukitereka ahantu hejuru ku rwego rw'inyenyeri, ukigereranya n'inyenyeri ukavuga uti ndashaka kuba inyenyeri. Ariko mu by'ukuri nkuko hari umusaseredoti duherutse kubiganiraho, ntago bivuze ko All Stars baruta abandi, barusha korali zo do Kigali, Kristo Renyati, Saint Paul Kicukiro, Choeur Internationale, Inyange za Mariya. Ntago bivuze ko babarusha, ahubwo ni nabo. Ahubwo bino bivuga ko ari intumbero, ni misiyo. Hari uwo nigeze mbaza, none se mwashakaga ko twita ibi kirenge kuvuga iterime y'igitutsi, ariko reka nyihorera, ari byiza. Nyine umuntu kwa kuntu umuntu yita izina umwana we akamwitirira ibyo amwifuriza cyangwa amwifuzamo, ni muri iyo context nabyise gutyo. Ubundi Catholic All Stars ni muvoma y'abaririmbyi yavutse d'abord muri kino gihe cyitwa Nouvelle Evangelisation. Nouvelle Evangelisation bivuga iyogezabutumwa rishya. Iyogezabutumwa harimo ibintu byinshi cyane n'umuziki urimo. Rero kugira ngo tujyanishe, twubahirize principe yo kujyanisha muri iryo iyogezabutumwa, uburyo bwo kuvuga, uburyo bwo gusenga, uburyo bwo gusobanura ijambo ry'Imana, abantu babihuje n'igihe tugezemo, bakabihuza n'umuco turimo, bigomba kujyana n'umuziki. Byari bigaragara ko umuziki wa Kiliziya Gatolika urimo, mu by'ukuri ntago wari ufite intege nke, ahubwo kwari ukuwuhuza n'igihe tugezemo. Wasangaga nko ku ma platform a streaminga imiziki, amateleviziyo, amaradiyo, mu magare, ahantu hose nyine baba streaminga indirimbo zacu bazisuzugura. Njye nakoze ubushakashatsi ndabaza, barambwira bati indirimbo zanyu ziba zijwigira. Wagendaga nko muri kwasteri ugasanga bari gucuranga izambonye cyangwa n'izabandi korali runaka, twebwe badashobora kuducuranga ngo ibintu byacu birajwigira. None wajyaga no muri studio, nka korali yajya muri studio, aba producer akora ko indirimbo zacu ziba zikomeye, kubera buri abuhanga baba burimo nakora zanditse ku manota, akavuga ati bano bantu rero n'ubundi ibintu byabo biba bijwigira, ni nabyo bakunda, ahubwo ndamutse mbaye bitajwigira bandakarira. Agahita bakubita muri studio icyarimwe ari nka 80. Bajyaga muri studio nka saa 4, saa 8 babaga bageze iwabo, abajya gukora ibijumba bagezeyo, abajya gukora ibiki bagezeyo, ariko output yasohoka ugasanga ibyandi byo kujwigira. Iyo mvuze gutyo ndashaka kuvuga ko kuri standard y'indi miziki nyine indirimbo zacu ntago zari ziriho. Niyo mpamvu ntago ari gukina indirimbo ya Mbonyi cyangwa ya korali Rehoboth cyangwa yindi ngukubite mw'iy'abakatolike
nawe ubwawe wumvaga ufite isoni kuko zitari kuri standard. Catholic All Stars ni groupe yavutse ishaka gutanga umuganda wayo muri iryo terambere ry'umuziki mu kuwuhuza, mu kuwujyanisha n'igihe tugezemo, kuwushyira kuri standard ku buryo indirimbo zacu natwe zicurangwa. Niba mbabeshya mubimbwire muri comment. Ubu ngubu ugeze muri gare ya Nyabugogo uhita wumva bari gucuranga nk'indirimbo ndi gucuranga mani dukunda byahebuje, cyangwa bari gucuranga ibisiza n'imisozi cyangwa n'iyindi. Kuri cyumweru kuri televiziyo y'u Rwanda barazicuranga, ku Isibo TV, mu mamodoka muri za Horizon n'izindi zose za Rufa n'izindi usanga bari kuzicuranga. Nukuvuga ko intego yacu turimo kuyigeraho kwari gutanga umuganda mu iterambere ry'umuziki gatolika. Kandi ntago ari cyo twashingiyeho gusa, twashingiye no kwibaruwa. Hari ibaruwa ya Papa yo muri 2017 ivuga ngo ifite titre ivuga ngo le Pape réclame la modernisation de la musique liturgique. Yavugaga ko umuziki wa liturgia ugomba kujyana n'igihe tugezemo ndetse imico byo ni bisanzwe. Evanjili isanzwe yadabuta ku muco, byo bita inculturation. Rero n'umuziki ibyo ngibyo Papa yari yabyibukije. Nuko rero ni muri yo context Catholic All Stars ni ngewe fondateri wayo, nitwa Emi Pro. Yavutse muri 2020. Twahereye kuri no ndimbo ndi gucuranga, ndi kuvugiramo, yitwa mani dukunda byahebuje. Uburyo rero nakoze no groupe icyo gihe nifuzaga gukora icyo kintu cyiza ariko dushyize hamwe. Hari ibintu bikunda kugaragara mu makorari ugasanga abantu nyine ntibumvikana. Ejo ni naganiriye na president wa korari do Kigali, ndamushimira cyane. Arambwira ngo hari korari ngo ubaza ngo intego yawe ni iyihe, ngo ejo hazaza hawe nahaye, ngo ngewe ngo nuko nzajya ndushangwa andi makorari. Bakavuga ati ubwo nyine ngo intego yawe nukumva nyewe warushije andi makorari ukumva urishimye, cyangwa wakabaye ufite indi ntego nyine itunganye iri droite. Ari cyo bita ngo intention droite na intention droite. Rero icyo gihe donc nafashe abantu bo mu makorari atandukanye akomeye. Korari do Kigali, muri no ndirimbo harimo abantu bo muri korari do Kigali, harimo Salome muri iyi ngiyi, ariko no mu zindi harimo abandi. Harimo korari Christus Renyati, harimo korari Saint Paul Kicukiro, harimo Chœur International, harimo Inyange za Maria, harimo Robomberge. Byonyine iyi no ndirimbo yo nyine ni ikimenyetso cy'uko ushoboka kuba twarayigezeho. Kumwe bavuga ngo ubumwe bw'amadini ecumenisme, amadini kugira ngo ahure natwe ubwacu tuyagize tugomba kuba twiyunzemo ubumwe. Kuba twarayikoze tugahuriramo turi abantu bava mu makorari atandukanye, ashobora kuba arimo n'abantu batumvikana. Ariko hano reka dukosora akantu gato. Perezida wa korari do Kigali yambwiye akantu keza gafite ubwenge. Yarambwiye ngo hari igihe tujya twibeshya tukabeshyera korari ngo korari ngo imwe ngo ntiyumvikana n'indi, kandi ahubwo ari umuntu umwe individu ufitanye ikibazo n'undi wo mu yindi, bigahita byitirirwa korari. Ariko icyo nashaka kuvuga hano, byonyine kuba twarabikoze bigashoboka ni ikimenyetso cy'uko ubumwe bushoboka, ubumwe bw'amakorari. Hari umuyobozi w'ihuriro ry'abanyamuziki gatolika mu Rwanda yari yazari ufite siroga ivuga ngo isoko, ngo ubumwe bw'abanyamuziki, ngo isoko y'umuziki unoze. Noneho kandi mwibuke n'intego mu myanzuro ya sinode, ariko na sinode ubwabyo bivuga ngo ni ukugendera hamwe. Urumva hano ino ndirimbo, ino groupe yitwa Catholic All Stars yatangiye kuimplementinga d'ailleurs sinode, kugendera hamwe. Hano harimo amakorari menshi cyane, harimo n'amagroupe. Nibagiye kuvuga groupe 35 singers, nibagiye no kuvuga groupe yitwa Salome Roberto, harimo n'abandi bikorera ku giti cyabo. No kuvuga ko biragaragara ko kugendera hamwe bishoboka, no gushyira hamwe. Noneho nkuko turi kubibona kuri titre The Power of Music in Faith, Catholic All Stars. Bivuze iki? Mbere na mbere musique, nkuko mubizi, la musique c'est l'art de produire et de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille.
umuziki ni uburyo bwo kurema amajwi ariko ukanayahuza ku buryo buryoheye amatwi. Ubundi mwibuke ko donc la musique s'adresse à l'âme à travers l'oreille. Mwibuke ko umuntu burya akoze ukuri kumugeramo kunyuze muri senses. Umuntu agira senses, 5 senses, 5 senses. Abantu mwese hafi ya mwese mwize kuri biology. Hari ibinyura mu matwi, ibinyura mu mazuru, ibinyura ku rurimi, hari ibinyura muri touche gukora ku muntu, hari ibinyura mu kureba. Rero ukwemera ko niki mbere na mbere. Ukwemera tubanze tuvuga icyo ari cyo mu faith mu cyongereza, la foi mu gifaransa, mu kinyarwanda ukwemera ntago nashobora kugusobanura neza, ariko ndagenda mvuga ibintu biratuma mu byumva. Hari indirimbo turirimba iyo turi gushengerera yitwa ngo nitwunamire isakramento ritagatifu. Hari abavuga ngo ukwemera, ngo isezerano rya kera ryacaga amarenga, ukwemera ndabyibagiwe. Nibyo, isezerano rya kera ryacaga amarenga, ukwemera kujye kuturangiriza ibinanirwa n'ubujiji bwacu. Yego nibyo, ukwemera kujye kuturangiriza ibinanirwa n'ubujiji bwacu. No kuvuga biriya bintu namaze kuvuga ngo 5 senses, hari ukuri bidufasha kumenya, ariko dufite aho tugarukira. Impamvu dufite aho tugarukira nyine niko Imana yabishatse. Ugeneye no mu buzima busanzwe, amaso yawe hari ahantu agarukira, hari adashobora kurenga. Buriya hari nk'inyamaswa zireba kure kuturusha mu guhumurirwa. Kera ndi umwana naragiraga ingurube. Hari kuntu ingurube ubu yiragiye ukabona irirutse ikagira nk'ahantu igatarura voka, iba yayihumuriwe mbere nyine yuko iyigeraho, kandi wowe udashobora kubyumva. No kuvuga ko ibyo byonyine bigaragaza intege nke mu buryo bwo guhumurirwa nge mfite par rapport y'iyo ngurube. No mu buryo bwo kureba, hari inyamaswa ishobora kureba ahantu wowe utabona. Hari igihe ujya kubona ukabona nk'inyoni ziragurutse. Inyoni ziragurutse, burya hari ikintu ziba zumvise zisensinze mu kanya gato. Hari igihe ubona imvura iguye cyangwa ukabona hakubise inkuba cyangwa ibindi byose, bigaragaza intege nke dufite. Ntago ari muri ibyo gusa, urumva ko mu kumenya ukuri nous sommes limités dans le temps et dans l'espace. No kuvuga dufungiranye mu gihe n'ahantu, kandi muri aho hantu bufungiranye hirya yaho hari ibindi bishoboka. No mu gihe ufungiranye nk'ubu ngubu, niba naravutse muri range y'umwaka runaka n'undi, nanze kuvuga imyaka kugira ngo hatagira abamenya ko nshaje. Ntago nihandagaje nkavuga ngo ubwo ngo mbere yanjye na nyuma yanjye ngo ubwo nta bandi bantu bari, naba ndi ikigoryi. Cyangwa mvuze ngo aho amaso yanjye agarukira, cyangwa ibyo nshobora kureba cyangwa guhumurirwa cyangwa gukoraho, ngo ubwo nta bindi bihaba, naba ndi ikigoryi. Impamvu tugomba kwemera, ubwo mpereye ku bintu byoroheje kugira ngo twumve iby'Imana byo biraturenze. Niba n'ibya hano ku isi byonyine nabyo tudashobora, hari byo bidusaba kubyemera nyine, kuko nta proof, nta bimenyetso twabona biri scientifique. Ubwo kwari kugira nsobanurira jambo musique mu kwemera. Musique mu kwemera bivuga iki rero? Ukwemera ni ibintu tuba twarahishuriwe, les vérités révélées, niko babivuga, les vérités de la révélation. Ni ukuri twahishuriwe kuko twe tudashobora kumva nyine. Nono ni gute umuziki wafasha uko kuri kutujyamo neza ku neza. Ubundi umuntu akunda gukoresha ibimenyetso, niyo mpamvu njya mubona mu kiliziya bakunda kuba harimo amashusho menshi. Aha mboneyeho kubwira na bene data ko twe tudasenga amashusho. Twebwe ntabwo dusenga amashusho adufasha kugera ku cyari gushushanya. Rero
iyo uri kureba ishusho ya Bikira Mariya cyangwa uri kureba ishusho y'umutagatifu igufasha kugera ku cyo ushaka, kubera za sanse nari ndi kuvuga. Umuntu ibintu bimwinjiramo binyuze, niyo mpamvu ubona n'abana bari kwiga bakabajyana muri laboratoire bakajya kuri tere kugira ngo nibwo bifata, nibwo byinjira. Umuziki rero kubera ko utwinjiramo byoroshye na tireroma, kugira ngo uzo veritere vere zitugeremo, iyo binyuze mu muziki biroroha, bitandukanye no kupfa kubikubwira nyine cyangwa kubifata mu mutwe. Noneho Catholic All Stars ni gute yafashije mu kwemera, nicyo nashaka kuvuga nyine. Urumva niba indirimbo zacu bari batangiye kuzisuzugura, indirimbo z'abakatolike muri rusange batangiye kuzisuzugura, ubwo nicyo zari zimariye urubyiruko, kuko ni narwo kiliziya y'ejo gihita kivaho. Ubwo niba kuri YouTube indirimbo zacu nta gaciro zifite, niba kuri televiziyo runaka ntako, niba muri gare runaka ntako, abana barumva ibyo bari kumva nibyo birabajyamo. Catholic All Stars yafashije gukora content zacu nk'abakatolike, ziri mu kwemera kwacu nk'abakatolike, ku buryo kuri platform social medias, kuri YouTube, Instagram, Facebook, Twitter n'ahandi hose tubona content natwe dukonsoma kandi zakozwe natwe nk'abakatolike, ahubwo ku buryo abo mu yandi madini nabo bazajya baza kuzivoma, nabo baza kubivoma. Niyo mpamvu mbabwiye ngo ugera muri gare ntago bagicuranga ibyo ngibyo bacuranga mbere gusa, ahubwo bashyiramo n'ibyo byacu kuko ni byiza. Byari bisanzwe ari byiza ariko biri muri foruma nyine, bitari kuri standard. Rero Catholic All Stars nicyo ngicyo yari igamije, kandi ntabwo irarangiza kukigeraho, ahubwo iri kugenda ikigeraho. Hari ukuntu kera umusenyeri umwepiskopi yigeze abwira abari bari mu nzira yo kwiha Imana ngo umupadiri uzaba we ejo muba cyagihe bari bakuramburiyeho ibiganza umuba buri munsi. Ni ukuvuga natwe ngo kuba Catholic All Stars ntabwo mu by'ukuri ntabwo turababo, ahubwo turi kubabo. Nous sommes en train de redevenir, turi kubabo nyine, turi mu nzira yo kubabo. Murumva ko Catholic All Stars narinje kuyidefanda, yagize akamaro gakomeye cyane. Catholic All Stars yeretse n'andi makorari uburyo bwo gukora indirimbo. Ubu basigaye bazikora neza, nabo bagashyiramo umuziki mwiza, bagashyiramo na production nziza. Kuri Catholic All Stars havutseho n'amastudio menshi ubu muri Rwanda, muri Kiliziya Gatolika ikorera mu Rwanda. Tumaze kugira amastudio menshi, tumaze kugira amastudio menshi nk'6 adufasha muri iyo gahunda yo kugira content zacu. Tukagira content zacu zikozwe natwe nk'abakatolike. Dusubiye inyuma gatoya, umuziki wacu nta kantu ushaka gukosora. Hari muzike Gregoriye mu by'ukuri muri icyo gihe nyine yaziye, kandi n'ubu ngubu iracyakora, biterwa n'indirimbo. Tuvuge nk'iyo uri kuririmba nka Credo, uri kuririmba na Gloria, zimwe na zimwe ziri muri iyo style, biba bijyanye. Ariko ubundi style yacu nk'abanyafrika ubundi niyo bitarumba. Niyo abantu bari kwiga filozofi, hari abantu bababwira ngo muri rumba usangamo filozofi africaine, nyine ni ibintu biri mu maraso yacu. Niyo mpamvu zino ndirimbo ziri ritime, zirimo ingoma zihita exciting abantu, kuko biri muri kamere yacu rumba. Noneho rero ubwo izi ndirimbo rero twakoze uhereye kuri Mani Dukunda kugera aho tugeze, tumaze gukora indirimbo 13. Hari abantu tuba tugomba gushimira, abantu bazihanze. Ubwo nabandi nzagenda mbashimira muzabo. Reka muhanga ndashimira Bahati, umuntu witwa Bahati Werarisi rwose warakoze gutuma Catholic All Stars ibaho, ibikesha indirimbo yawe. Ariko siyo yonyine da, ibikesha n'ubushake nizo mpano Imana yaduhaye. Ubwo nuko kwemera uko gushaka kw'Imana nyine tukaba ibikoresho byako. Bahati Werarisi rwose ndamushimiye. Reka nze ndebe ko mubona, ahubwo mpozinge nimubona mpite mubereka.
Eh, Bahati ari he? Bahati ari hehe? Bahati ntabwo mpise mubona, ariko nimubona ndamubereka. Hari abatamuzi, hari ababa bazi ngo ino ndirimbo yari imejeje cyangwa Imana yayiremanye n'isi kubera ari nziza. Ahubwo reka nyitangire ngende nshimira, mbonera umwanya wo gushimira abantu rwose batangije iyi muvoma ya Rwanda Catholic All Stars. Ngende mbabwira n'amakorari baturukamo. Gutya ndayitangije. Uyu nguyu yitwa Nizeyimana Denis, akaba ni perezida wa korari Saint Paul Kicukiro, yahoze aririmba muri korari do Kigali. Akaba ari n'umuhanzi w'indirimbo, afite na studio yitwa Denis Art Studio. Nawe turamushimiye, yaririmbye igitero cya gatatu. Tumushimiye ku muganda we yatanze. Uyu yitwa Nicole, Nicole rwose warakoze cyane, umurundi kazi uririmba neza cyane rwose. Niwe wazanye aka kantu ko kwantona indirimbo. Ndibuka turi kuyikora niwe wampaye ide. Ariko nta kuntu twareka kuririmba igite wenda uko byari bimeze tukongeramo utuntu. Rwose Nicole ndagushimiye aho uri hose, Imana ikumpera umugisha. Uyu nguyu umwegereye ni yitwa Laduse rwose, icyo gihe yari presidente wa korari Christus Renyat. Ndayishimiye cyane rwose. Na Bahati we Larisi, ubwo uyu nguyu niwe Laduse, uyu niwe Nicole, Deninuri yuri inyuma. Bahati we Larisi ndamubonye. Bahati n'uyu rwose, Bahati warakoze, yahimbye n'izindi ndirimbo nyinshi cyane, harimo Mfite inyota n'inzara, iyi n'izindi ni nyinshi cyane. Nicole rwose ndagenda mbereka bitewe n'ugezweho. Uyu nguyu yitwa Salome iratwibuka. Salome no muri korari do Kigali. Murumva ko bwa bumwe nababwiraga twabugeze, ubumwe bw'amakorari, kugendera hamwe. Uyu yitwa Siriyake Ngoboka, aririmba muri Chœur International, akaririmba muri Christus Renyat, ndetse yaririmbira muri do Kigali, yaranayiyoboye. Urumva ko ubumwe hano, ubumwe rwose twarabukoze. Uyu yitwa Oreste Niyonzima, ni umucuranzi ukomeye, ni n'umuhanzi, acurangira amakorari menshi cyane, muramuzi. Uyu nguyu yitwa Madorene no muri Chœur International. Uyu yitwa Fabrice Niyonkuru. Iyi ngiyi ni ya groupe nababwiraga, The Bright Five Singers. Ubumwe rwose, kugendera hamwe, murabona umusaruro uvamo. Ariko muturebereho. Uriya wowe ni njyewe, uyu ni njyewe, hariya ni muri studio nayikoreye. Uyu yitwa Iraguha Marius, yahoze ari perezida wa The Bright Five Singers, ubu ari hanze, turamushimiye cyane. Hari n'akaririmbo nabonye yasohoye ka Noheri, ahubwo mujye kuri channel ye mumuteze imbere. Uyu yitwa Gloria, ni umuganga, yiga medecine generale, yimbaga muri Saint Paul icyo gihe rwose. Nawe ndamushimiye umuganda yatanze, yaririmbye igitero cya mbere. Uyu yitwa Jeremy, umuririmbisha, umwarimu, umuririmbisha n'umuhimbyi wa korari Christus Renyat. Ni nawe wahimbye ya ndirimbo mukunda cyane yitwa Mama Shenge. Urumva ko bwa bumwe. Uriya Violette w'inyuma ye ni uwo muri korari Saint Paul Kicukiro. Ubumwe, urumva ko ubumwe bushoboka, kugendera hamwe. Uriya niwe Gloria navugaga. Uyu yitwa Bujene, ari i Burayi no mu diaspora.
uhebuje shitanga udukorera. Uwo ni Denis rwose mu gitero cya gatatu. Wow. Urani wabo Jene wo mu diaspora. Uwo ni Radus, presidente wa Renyati. Muri ubumwe bw'amakorari, ubumwe bw'amadini butubyarira isi y'umuziki unoze. Nikore rwose. Uyu yitwa Grace, ni wo muri Chœur International. Wow. Fabrice muri The Bright Five Singers. Wow. Aba bantu bose kumubabona bavuye mu makorari nk'icumi atandukanye. Murabona ko ubumwe bushoboka kandi iyo abantu bashyize hamwe bakora ikintu gifite imbaraga. Wow. Ikindi twavuga twari tuvuze ukwemera, ukuntu wafashije mu kwemera. Urumva ni ukugarura imitima y'abajene, kuko twari tumaze kuvuga ko message igendera muri senses, message igendera mu muziki. No muri community, aba bantu buri wese abafite community aturutsemo kandi araza gusubiramo. Abafite iwabo mu rugo, afite aho yiga, aho akora ku kazi, ari n'umunyarwanda. Iyo rero atashye, burya amahoro yo mu rugo ni aturuka ku ya buri wese, n'aya buri wese mu bagize urugo yiteranya akabyara nyina yo mu rugo. Amahoro yo ku kazi, buri wese yafite amahoro yose ariteranya bikabyara amahoro nyine mu kazi. No mu gihugu nuko. Urumva ko niba ibingibi turi kuririmba bitugiriweho, ibi bitangaza koko nyine bikaba biri byo atari ugupfa kubivuga. Hari ukuntu bita aya magambo bari matagatifu atagatifuza umuntu, amahoro afite akajya kuyasakaza naho ari mu mudugudu, mu murenge, mu karere, mu kazi. Urumva ko Catholic All Stars yagize n'uruhare muri community y'abanyarwanda mu gutanga message y'amahoro no mu kuyasakaza ahandi. Ndetse ubwo duhereye nyine muri kiliziya, mu makorari n'amakorari menshi atangira kutureberaho. Icyo rero nasorezaho nuko ibingibi tuba turi kuririmba nizere ko amatwi ya buri wese aba ari kubyumva. Hari igihe umuntu, ejo bundi hari ikiganiro nabikoreranyemo n'uwitwa Bicamumpaka Thomas, hari igihe usanga umuntu ari nk'igikoresho kiri gukora nyine ibintu byiza ariko we bitamujyamo. Buri wese, nanjye ubwo nagiye ndi gukora ino ndirimbo, ano magambo mbagomba kuba ndi kuyumva agahindura ubuzima bwanjye. Rero tugana ku musozo, ndabashimiye cyane. Nizere ko iki kiganiro abibazaga ibintu byinshi kuri All Star, n'abandi bafite ibitekerezo yenda ibibazo bagifite baze kubyandika muri comment, nzabisubiza mu biganiro bizakurikiraho. Nzagenda mbasobanurira na buri ndirimbo twagiye dukora, uburyo twayikoze, challenge twahuriyemo nazo. Nzagenda mbabwira, tugenda tuvuga no ku makorari, mbabwira no ku mateka y'amakorari. Ibyo bigamije no kugira dukomeze dutere imbere. Reka twumve aka karirimbo gatoya dusoza.